Yes, ibihe byiza kuri wowe ukomeje gukurikirana ibiganiro by'Akamatoki TV, njye Ndisemana Jean Bosco ukugezaho iyi nkuru. Mbere na mbere reba handitse like uhakande, ndaza kugusobanurira nyuma icyo like imaze n'icyo yongera ku nkuru, no kugira ngo duce amakuru y'ibihuha agaragara ku rubuga rwa YouTube, icyo wazajya ukora kugira ngo ayo makuru atagera kure. Iyi foto ni ifoto ya Vestina yambaye agatimba kari mu bwoko nyine bw'agatimba ndetse n'ikanzu. Ni ifoto yagaragaye mu minsi yashize, ndakeka hashize ibyumweru birenga bitatu hagaragaye iyi foto, aho ubukwe bwa Vestina uyu munsi bwatunguye abantu benshi cyane, ndetse bagakomeza kubyibazaho cyane, bakaba abantu b'abanyarwanda benshi ndetse n'abari hanze y'u Rwanda bategereje kubona ubukwe bwe kuri video yabwo. Rero nge Bosco Nsabimana nafashe umwanya wanjye kugira ngo mbashe neza gukurura amakuru y'ukuri n'ibindi byerekeranye nayo ku bijyanye na Vestina. Rero ahangaha muri kubona amabara ari mu bwoko bw'idarapo ry'igihugu cyacu, ngira ngo ni icyatsi, umuhondo ndetse n'ubururu. Rero mukibona ibi ngibi nibyo byatumye abantu mwenshi mushidukira kureba iyi video, ngira ngo munabonye yuko Vestina ari kumwe n'umusore wambaye ikote kandi nawe yambaye kuno, byatumye mushamadukira kureba iyi video. Ikindi bikiyongera ku mutwe ku mutwe nyine titre ku byanditse kuri iyo video, hakaza na thumbnail. Ibyo bikaba ari bimwe mu bikoreshwa abantu bakurura abaturarwanda ndetse n'abari hanze yarwo, mu rwego rwo kugira ngo abantu babashe kureba inkuru. Ibi byose inkomoko yabyo nta yindi, ni uko abantu bakunda kureba ibihuha kurenza uko bareba amakuru y'ukuri cyangwa se ibintu by'ukuri. Umuntu wese rero uremye ikintu gishyashya kuri YouTube mwanga kukireba, mwakanga kukireba rero akareba igihuha cy'umuntu ukunda azi yuko yategura neza bitewe n'amarangamutima yawe, ukaba wakireba, kuko kureba kwawe nizo nyungu z'umuntu uba wateguye iyo nkuru. Iyo rero umuntu akoze inkuru nirebwe cyangwa se filime nirebwe, biramubabaza cyane, bigatuma ategura ibindi bintu bishobora kuba byarebwa, nk'uko YouTube ariyo mategeko iba yashyizeho. YouTube iragira ati kora video irebwe tuguhembe, kora video nirebwa n'umubare mwinshi tuzaguhemba, tuzaguha amafaranga menshi. Ariko nukora video nirebwe uzacyura ubusa, ucyure abo bakeya bakurebye bonyine, ariko nta nyungu uzigera ubona, kandi iyo video uzaba wayishoyemo amafaranga kugira ngo igere ku rubuga rwa YouTube. Iyo rero ni imwe mu mpamvu ituma abantu bakora ibintu birebwa kugira ngo YouTube ibahembe. Niyo mpamvu abantu benshi bazinduka bihiringa ku mbuga za YouTube, abatukanye, abasebejanye, abageze ute, abavuga ibiki, bavuga amagweja, bavuga ibiki byose, kugira ngo ibiganiro byabo birebwe, babashe kwinjiza agafaranga kabatunga mu buzima bwa buri munsi. Ntuzabona umuntu yatangaje igihuha rero ngo ugire ngo ni urwango cyangwa n'ibindi bindi, abagira ngo arebe ko yarongera cyangwa se yabona agafaranga muri icyo gihuha aba yateguye. Uyu munsi tariki 20 rero z'ukwezi kwa munani, byifashe gute? Iyi nkuru ya Vestina yasohotse ite mu itangazamakuru? Ese ubu bukwe ni ubwa nyabwo? Nimba ari ubwa nyabwo bwabaye ryari? Ese ko bwabereye mu ibanga? Bavuga yuko ari Vestina wari warahiye cyangwa se waciye mu murenge. Ibi ngibi bakomeza kubigarukaho bavuga yuko ubwiza bwe n'uburyo ateye byatumye abasore bifuza kumuha isezerano kugira ngo naho azasoreza kwiga azaze ari uwo musore. Niko uwatangaje inkuru bwa mbere kuri YouTube yaje ari kuvuga. Ariko se ibi ngibi byari ukuri? Ibi ngibi byakomotse he? Inkomoko yabyo ni iyihe? Ikindi bigatandukanya kubona kureba iyi foto ukabona neza ni Vestina wa nyawe. Abantu rero bikabagora kubitandukanya, ariko ngiye kukwereka ahantu weho wakomeje gukurikirana inkuru yanjye uzajya utandukanyiriza amavideo ya nyayo avugwa ku muntu w'umustar ukunda. Nkwereke ibimenyetso uzajya uhita urebaho. Ikintu cya mbere ugomba guhita urebaho mbere na mbere, reba iyi foto ya Vestina iri hano ukuntu ananutse. Ikindi iriya yambaye imyenda ya graduation,
nuburangiza urebe aya mafoto ari kuvugwaho ku by'ubukwe bwe, urebe uyu mukobwa hasi ukuntu abyibushye, amaguru afite n'ukuboko afite, urebe nimba hari aho guhuriye n'ukuboko kwa Vestine. Aha ngaha uwakoze inkuru icyo yakoze ni iki? Yafashe umutwe wa Vestine arawukata muri editi bibaho, arangije afata uyu mugeni wari uri kumwe cyangwa se uyu mukobwa wari uri kumwe n'uyu musore wambaye ikoti rya kositimu, amuca umutwe wa Vestine awutereka kuri uwo mutwe w'uyu mukobwa wari uri kumwe n'uyu musore. Ngira ngo muri kubona yuko uyu mubyibuho n'iyi ngano ntago ari iya Vestine. Ikindi uku kuboko ntago ari ukwa Vestine nyine, ngira ngo murabibona namwe, ni ukuboko k'umuntu mukuru. Ikindi kigaragara muri ibi bihuha, umutwe ni igikara ariko igihimba cy'uyu muntu ni inzobe pe. Uyu muntu usa kuno ntago no mu maso yakananiwe kuba ari inzobe. Jya ushishoza kuri ibyo bintu urebe ese umutwe urasa n'igihimba cyo hasi, nusanga umutwe nimba ari papa sava bavuzeho ukabona ntago bisa, uhita umenya yuko iyo nkuru ari igihuha. Nguhaye amakuru y'ingenzi kandi rero wari ukeneye kumenya kugira ngo ntuzajya ujya kubwira nawe abashuti bawe ngo inkuru ni iya nyayo, ibyo uzajya uba wagendeyeho. Gira ibihe byiza.